nongere ngo ikaze mukunzi wa Kigali Real News nkwifurize kukuka neza huri hose mu mpande zisizigiye zitandukanye kandi niba utanameze neza nakwifuriza ko wakomeza kugenda wihangana nkana kwifuriza isha nihirwe mu byo ukora buri munsi rero kuri uyu mwanya nkuza ni inkuru y'akababara w'umuhanzi Wike Benda akaba umuhanzi wakunzwe mu gihugu cya Uganda kuri uyu wa mbere mu gitondo yakoze impanuka y'imodoka ubwo yararima atembera mu mujyi wa Kampala rero yakoze impanuka ikomeye muri iki gitondo cyo kuri uyu wa mbere kumwe n'umuryango we ariko kubw'amahirwe ntihagira uwo itwara ubuzima ngira ngo muri kugenda mubibona ku mashusho murabona ko Wike Benda imodoka yangiritse ndetse nawe ku mpanga akaba yakomeretse murabona ko hariho indodo akaba rero ari kugenda kurikiranwa n'abaganga ibi rero yabitangaje ku rubuga rwe rwa Facebook kandi nkwibutse ko Wike Benda asanzwe ari perezida w'ishyirahamwe ry'abahanzi mu gihugu cya Uganda kandi akaba yaramenyekanye mu ndirimbo zakunzwe hano mu Rwanda nka Muna Kampala Fama yakoranye na Shiba Karungi Byonkora Superman ndetse n'izindi zigiye zitandukanye rero uyu muhanzi yemeje ko yarokotse impanuka ikomeye mu butumwa yanyujije ku mbuga nkoranyambaga ashima Imana yamurukoye we n'umuhungu we ndetse n'ubukunzi we Julien Butenga bari bari kumwe muri uru rugendo bakoraga rero Wike Benda abinyujije kuri Facebook yiwe yagize ati wakoze mana kubw'amahirwe yo kubaho nakoze impanuka ndi kumwe n'umuryango wanjye n'umwana wanjye ndetse n'umutambu wanjye ariko nta wigeze akomereka rero ngira ngo muri kugenda mubibona aya niyo mafoto yashyize ku rubuga rwe rwa Facebook avuga ko yakomeretse nyine ku jisho ndetse eno ku mpanga nkuko mugenda amubibona kandi nkubitse ko Wike Benda mu iyi minsi ari mu bihe bitari byiza aho na studio yitwa MPK Music Studio nayo iherutse guterwa n'abajura bakibi bikoresho byose byari birimo akaba mu iyi minsi atameze neza bitewe n'ibihombo yagiye agira nkuko muri kugenda mubibona murabona ko ni imodoka yangiritse ku gice cy'imbere ndetse no ku mpande impanuka rero yatewe n'umumotari wamugonze bityo imodoka iza kurenga umuhanda bituma imodoka yangirika ndetse nawe yangirika ku jisho ku ruhande rw'ibumoso ndetse no ku mpanga kugira ngo mwagiye mubibona ku mashusho rero iyi ni Kigali Real News tukugezaho amakuru abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose kora subscribe maze dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu mu makuru ibiganiro ndetse n'inkuru zigiye zidasanzwe tugenda tukugezaho reba rero munsi ya video urabona buti tukurukoreho ukande no kukazogera kugira ujye ubona ubutumwa bukumenyesha igihe dushyizeho inkuru nshyashya rero ndagushimira cyane nakwifuriza kugubwa neza kugira ishya nihirwe mu byo ukora umunsi ku munsi urakoze cyane.